Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Ubushize Brown yanjyanye cyane, uyu munsi ndabizi ararara mu kazi, ariko nanjye kampamagara icyana cyanjye kiri mu ntara mbere nyitegere cyiza, ndebe nimero yacyo. Nayibonye. Allo, allo baby, uyu munsi se wansuye ko ndi burare mu rugo njyenyine? Wangera i Kigali nka ryari se ngo numve? Itike nangahe? Ni 500. 500 ni makeya. We jya ku cyapa ufate imodoka utuma nomero y'umushoferi, ubundi nyimwishyure. Bajye babibwira. Aha, imodoka wayifashe se? Niwe nugira Nyabugogo umbwire, ndahita nkohereza umumotari. Nyine arahita akuzana mu rugo, nta kibazo. Mwakiriza agaki se uyu munsi? Primus nka tubiri. Okay, aho nta kibazo. Njye ndi kumva narambiwe se, ubushira ari he koko? Igihe nahereye mpagaze hano, Mana yanjye we, ndumva ndambiwe pe. Se ubu yaje kuntora ko ndana ahantu nari ngiye mpayobewe? Kanze muhamagare. Uri hehe? Uri mu rugo? Nese ko wambeshye, nageze aho wowe wambwiye nakubuze. Shasheri, narambiwe pe. Njye ndi kumva ngiye kwisubirira inyuma, kandi nta n'itike insubiza no mu cyaro, kandi wari kuyimpa wabangutse, kandi ndi kumva nanagushegeye, ndumva ari ibisazi tu. Banguka pe, ngirira vuba kuko ndarushye. Bimeze bite se mwana? Ni sawa chérie. Ako usigaye warabyibushye. Wabi, ntabwo nabyibushye. Reba kamanzi kumeruka nta mabuna afite. Niko ahantu hose wuzuye. Ah, nta kigenda, wapi. Mu Mutara. Mani. Se iwanyu mu Mutara muraturusha iki? Ni izuba ryinshi ryenda kutwica nyine. Kandi barambwiye ko haba amata cyane. Wapa, amata ntayo, njye subizi ko ntanywa amata, yarananiye. Umeze ute? Ameze neza baby. Ntaye mukumbuye, Mana yanjye, maze iminsi ntakubona, nakurotaga, numvaga nshaka kukubona, ndakubonye. Nawe nari ngukumbuye pe, uzi ko nawe nakurotaga. Ihorere. Ah, baby. Nararaga Wazanye naraga n'ibitama. nkurota, maze siko maze iminsi Ahantu hose nsinzira warabyibushye? nkurota. Oya, ntabwo nabyibushye. Reba Izuba se n'icyaro, reba n'amanyashi. wapi, Reba ahantu wapi hose pe. warabyibushye ahantu Ntabwo hose. nigeze mbyibuha. Ntabwo nabyibushye pe. Noneho uyu munsi ndarara n'inkweto ahari pe. Bingo, Nakubeshya. Ntabwo wabinkora, uri kumbeshya. Dore uko umuzi nari nkufite. Urimo urambeshya. Basi wongere umuhobere basi. Kare two gutinda, reka tugende, ni karibu twigire mu rugo. Saa nta bijya imbere nimwemere kuko ntahazi. We're a couple. You are joking. Yes, couple of friends. Waraguze pe, utubati waraguze, ndabona inkweto waraguze nshyashya n'urukamba ubuntu bw'ubudabodaboda na gaze. Chéri, wateye imbere pe, na gaze usigaye ucana kuri gaze. Bébé pe, ni kuvuga pe, nateye imbere pe. Ese ubutakwaje hano harimo akavuyo ati nara pe, none naguze na radiyo flat, ibintu byose nabiguze pe. Nyine ubushize ko ntari narakennye, nyine nta kintu cyose mfite, ako naboneye udufaranga nawe bateka amaze ngo ibikoresho bya ngombwa byose. Ah chéri, urabeshya. Izo televiziyo se na za firigo ko ntari kuzireba hano, ziri hehe? Wowe uracyavuga. Birahari, wowe injira mu cyumba urebe. Usanga firigo gacometse, televiziyo ntirebera match z'Uburayi, ibintu byose nta kibazo. Ah chéri, ni ukuri ko Imana atunguwe pe. Biriya bintu byose wabiguze aho umaze kugendera? Ese sha, warakoze pe, muhobera no kuri chéri. Ntabwo nari nzi ko ibyo bitekerezo wabigira. Sha, biriya byose nyine ni ibya ntarebe. Ndavuga ati reka ubutaha chéri naza azasanga hari ikintu cyahindutseho. Yego chéri, sha, nahise ngukunda urukundo ngukundaga rwiyongera. Bébé, koko se? Siho? Ni ukuri pe. Ntabwo ari byandi byawe? Oya, ariko subizi na cya gitike cyajyaga kimbeshya kiri mu dufaranga maze nta nubwo kikimpa, kandi narakohereje, ntabwo urabizi. Bébé, oya, urambeshya, urambeshya, muracyari kumwe. Wapi, ntabwo nkubeshya. Subizi ko nkubwiza ukuri, hari icyanjye utazi. Ntabwo nkubeshya pe chéri, ntabwo Bébé. nabikora. Ati wampishaga. Ni utuhe se? Bwari wa mutipe, ntabwo wambaye ngo ntabwo mukiri kumwe. Wapi, twarashwanye kera maze iwacu baramwangaga. Subizi se, mu cyaro baramfuhiraga nyine ashatse kuzana ibintu ntazi, baramukubita. Kagira inkuru rero. Baranamufunze maze. Agira inkuru rero gute? Baramufunze tu. Yazize iki se kandi? Nese nyine ko yashaka kumfata ku ngufu, kandi ubizi ko ariwe nari kuzaha ubusugi bwanjye. Bébé, ziko twahugiye mu kuganira, ninakwakire. Yingo chéri, icyaka kirananyishe, ntampaye icyo kunywa. Fora rero ngiye kuguha gake. Se ni agafora kambwira. Ngiye kuguha kaka n'iwanyu mukunda. Yingo sha, ugize neza chéri. Reka n'ubundi niwe wanjye narabuze kuva na kera chéri. Maze ngiye kukuzanira ka kantu mukunda iwanyu mu Mutara. Kanzanire se chéri, yawe uri gutinda. Noneho n'icyaka kiranyishe, naje n'ivumbi uzi. Noneho imodoka twageze mu nzira idupfiraho, n'inzara n'iki byose, ariko banza nk'icyo kunywa ntacyo. Eh, mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Ah, game ishaisha hii, maana sio kwa huu mnala ulioingia. Mama yangu. Bébé, reka tuye kwiryamira nca, ndarababwije pe. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Ah, game ishaisha hii. Iyo n'akazi neza. Ulioingia. Irimo ibitwinjira. My Lord, I wonder. Eh? I wonder.